yamuzanye no gutandukanya ariko Yesu cyamuzanye no kongera guhuza. Yesu amaze kuva kuri Isirayeli agushingira agusigira umurimo ukomeye wo guhagarara mu mwanya we, aranakubwira ngo ibyo nakoze buri muntu wese yemera, buri muntu wese yemera ibyo nakoze azabikora bireze nikuro no kubindi nakoze iki nakoze isashimu. Rero Yesu yabwiye wasigaye mu kimbo cya Yesu nshuti yanyu ne wewe uri kundira, wewe uri kundira wasigaye mu kimbo, wasigaye mu mwanya wa Yesu. Arashaka gupokeye imbaraga, agupokeye amavuta, akuzuza imbaraga, akuzuza amavuta, ugende ukore imirimo iyo yakoze. Haleluya. Uyu munsi ibirenge byanjye ni ibya Yesu. Aho mpagaze hose banumva Yesu ari wukoze iki. Iyo bangana urimenya uzajya uhagarara wamaze gukomera ku iteka wumva nta na kimwe cyaguhungabanya. Uyu munsi hari abantu bakora ibintu basa nk'aho bakora iki nk'aho bitu niwe witwa cyangwa Yesu. Amen.